Reka tubagezeho ni raporo rero ikaba ari raporo iteye ubwoba yashyizwe hanze na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku ihanurwa ry'indege yari itwaye Habyarimana ndetse na mugenzi we w'u Burundi Cyprien Ntaryamira. Niba udukurikira ariko ukaba utarakora subscribe, kora subscribe kuri iyi channel, ukore na like, hanyuma natwe tujye tubagezaho ibibanogeye kandi mu amakuru yacu n'ibiganiro mu bibonere ku gihe. Ni raporo y'ibanga rero yakozwe n'ikigo cy'ubutasi cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kizwi nka CIA, igaragaza ishusho itangaje kandi iteye ubwoba y'amasaha ya mbere yakurikiye ihanurwa ry'indege yari itwaye Perezida Juvenal Habyarimana n'uw'u Burundi Cyprien Ntaryamira ku mugoroba wo kuwa 6 Mata 1994. Iyo ndege yaguye i Kanombe hafi y'urugo rwa Perezida Habyarimana ihitana ubuzima bwe n'abandi bayobozi bakomeye barimo General Major Deogratias Nsabimana n'abaminisitiri batandukanye b'u Rwanda n'u Burundi. Uru rupfu rwatunguye benshi, ariko si bose, kuko raporo igaragaza ko hari imigambi yari imaze igihe itegurwa mu ibanga. Iyi raporo kandi ikomeza ivuga ko bamwe mu basirikare bakomeye b'intagondwa bari mu ngabo za leta cyangwa se zari zizwi nka ex-FAR, cyane cyane abari bashinzwe kurinda umukuru w'igihugu, bashobora kuba ari bo bagize uruhare mu rukomeye mu guhanura iyo ndege. Bivugwa rero ko izi ngabo zari zifite ubushobozi buhambaye bwo guhanura indege zirimo imbunda 35 zabugenewe na misile 15 zakorewe mu Bufaransa. Ibi rero byatumye hibazwa impamvu igikorwa nk'iki cyabaye mu buryo bwihuse kandi gisa n'icyateguwe neza, cyane ko cyakurikiwe n'ibikorwa byihuse by'ubwicanyi bwari bwarateguwe mbere. Mu gitondo cyo kuwa 7 Mata 1997, Ambasaderi wa Amerika mu Rwanda Lawson yahise atanga ubutumwa bwihuse abwira igihugu cye ko igihugu kiri mu ntambara, nubwo icyo gihe yatekerezaga ko ari imirwano iri muri Kigali gusa. Nyamara uko amasaha yagendaga yicuma byarushagaho kugaragara ko atari intambara isanzwe. Hirya no hino mu gihugu Abatutsi batangiye kwicwa mu buryo bwateguwe kandi bwihuse. Bamwe rero bicwaga bahunga, abandi bakicwa basanzwe mu ngo zabo. Interahamwe zifatanyije n'abasirikare zatangiye gushyira mu bikorwa umugambi wo kwica, zivuga amagambo yuzuye mu rwango, zivuga ko hari abari gusasirwa umubyeyi, abandi bakamworoswa. Raporo ya CIA igaragaza kandi uruhare rw'abasirikare barindaga perezida mu bwicanyi bwakurikiyeho, aho bagize uruhare mu kwica Minisitiri w'Intebe Agathe Uwiringiyimana, umugore wari ufite rero inshingano zo kuyobora guverinoma. Muri ayo masaha akomeye yagerageje gushaka aho ahungira. Yabanje kugerageza kugera ku rugo rw'umuyobozi wungirije wa ambasade ya Amerika, ariko yumvise amasasu hafi aho arahunga. Nyuma rero yagerageje kugera ku biro bya UNDP, ishami rya Loni rishinzwe iterambere, ariko agezeyo asanganirwa n'abasirikare barindaga perezida bahita bamwica. Ni muri ayo masaha rero ya mbere igihugu cyari cyatangiye kuyoborwa n'abasirikare, bivugwa ko bari bafite umugambi wo gushyiraho ubutegetsi bushya no gushyira ibintu mu buryo, ndetse bakaba bari bateganyije inama ikomeye yagombaga kuba saa 5 z'igitondo. Gusa ntiharamenyekana niba iyo nama yarabaye cyangwa se ibyavugiwemo. Hari amakuru rero yuko habayeho kutumvikana hagati y'inzego z'umutekano zirimo abasirikare barindaga umukuru w'igihugu n'abajandarume. Ibi byarushijeho guteza urujijo mu buyobozi bw'igihugu. Mu mihanda rero ya Kigali no mu gihugu hose hari hashyizweho bariyeri nyinshi zatumaga ubuzima buhagarara. Abantu rero ntibashoboraga kujya ku kazi, kugenda byari ikibazo gikomeye, ndetse n'ikibuga cy'indege cya Kigali Kanombe cyari cyafunzwe burundu, gifungishijwe ibikamyo 5 byari byashyizwe mu nzira z'indege. Iyi raporo rero y'ibanga igaragaza ko ihanurwa ry'indege ya Habyarimana ritari igikorwa cy'ako kanya gato cyabaye mu buryo butunguranye gusa, ahubwo ryakurikiwe n'ibikorwa byihuse kandi bigaragaza
ko byari byarateguwe mbere igihe kirekire. Byabaye intangiriro y'ibihe bibi cyane byakurikiyeho, aho igihugu cyinjiye mu mwijima w'ubwicanyi ndengakamere bwibasiriye Abatutsi. Amakuru rero akubiye muri iyi raporo akomeza gutuma hibazwa byinshi ku ruhare rw'abari abayobozi n'inzego z'umutekano muri ayo mateka, ndetse bigasiga isomo rikomeye ku kamaro ko gukumira ivangura n'ingengabitekerezo mbi ishobora kuganisha ku mahano nk'ayo u Rwanda rwanyuzemo. Iyi rero ikaba ari raporo yashyizwe hanze n'ikigo cy'ubutasi cya Amerika aricyo CIA, hanyuma tukaba tubagejeho ibiyikubiyemo muri make. Ni ibyo ngibyo rero, icyo usabwa ni ugukomeza gukora subscribe, tukaba dukomeza kukugezaho n'ibindi nk'ibi biba bigezweho, ugakora na like kugira ngo inkuru zacu zigere no ku bandi ziba zitari zageraho. Ukomeze kugubwa neza rero, reka tugaruke mu kanya n'andi makuru. Naho tukiri mu Rwanda rero, reka tubagezeho n'inkuru ivugwa mu karere ka Karongi, aho umugabo wari umaze imyaka igera kuri 30 yihisha ubutabera. Akaba rero yari ari kwihisha ku cyaha cya jenoside yakekwagaho, akaba rero yatawe muri yombi bigizwemo uruhare n'abaturage. Ni inkuru y'ifatwa ry'umugabo rero w'imyaka 63 wo mu karere ka Karongi, ikomeje kugaragaza uburyo amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi agikomeza gukurikirana abayigizemo uruhare, nubwo hari abagerageje imyaka myinshi bahunga ubutabera. Ni uyu mugabo rero watawe muri yombi ku itariki 9 Mata 2026, akaba yarafatiwe mu mudugudu wa Rutabi, akagari ka Rutabi, umurenge wa Twumba, nyuma y'imyaka isaga 30 yari amaze yihisha ubutabera. Amakuru aturuka mu nzego z'ibanze rero n'iz'umutekano agaragaza ko ifatwa rye ryaturutse ku bufatanye bukomeye hagati y'ubuyobozi n'abaturage, cyane cyane abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi. Ibi byagaragaye rero mu nama yabaye ku wa tariki 8 Mata 2026 yahuje ubuyobozi bw'umurenge wa Twumba n'abaturage barokotse jenoside yakorewe Abatutsi, hagamijwe gushishikariza abaturage gutanga amakuru ku bantu bakekwaho uruhare muri jenoside, baba bihishe mu baturage. Muri iyo nama rero niho umwe mu bayitabiriye yatanze amakuru y'ingenzi yatumye uyu mugabo atabwa muri yombi. Yavuze kandi ko nubwo yari yarakatiwe n'inkiko gacaca, yakomeje kubana n'abaturage mu buryo bw'ibanga, akora imirimo isanzwe y'ubuhinzi n'ubworozi, ariko akirinda kwegera ahantu hahurira abantu benshi kugira ngo adatahurwa. Amateka ye mu butabera agaragaza ko kuwa 28 Kanama 2011 urukiko gacaca rwa Kavumu rwamuhamije icyaha cyo kugira uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, rumukatira igifungo cy'imyaka 15 nk'udahari. Icyo gihano rero ntiyigeze agikora kuko yahise atoroka, ahitamo kubaho mu bwihisho imyaka yose yakurikiyeho. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Twumba, Uwimana Fanuel, yemeje aya makuru, avuga ko uyu mugabo amaze kugaruka mu kagari atigeze yigaragaza mu buryo busanzwe. Yirindaga rero kwandikisha indangamuntu ndetse no kwivanga mu bikorwa by'abaturage. Ibi bintu byamufasha rero gukomeza kwihisha. Hari amakuru rero avuga ko uyu mugabo yaba yarigeze gusaba imbabazi uwo yahemukiye, bikamuha icyizere cyo kugaruka mu buzima busanzwe nubwo atari yararangije ibihano yari yarakatiwe. Icyakora ntibyakuyeho gukurikiranwa n'ubutabera, kuko amategeko ateganya ko uwakatiwe adashobora kwigenga ku gihano keretse acyujuje cyangwa se agahabwa imbabazi mu buryo bwemewe n'amategeko. Ifatwa rero rikomeje kugaragaza ko nubwo imyaka ishira, ubutabera bukomeza gukora akazi kabwo, cyane cyane ku byaha bya jenoside bidashobora gusaza. Ni ikimenyetso rero kandi cy'uko ubufatanye bw'inzego z'ibanze n'abaturage bugira uruhare rukomeye mu gutahura ukuri no kurenganura ababuze ababo. Kugeza ubu rero uyu mugabo afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Twumba, aho akurikiranweho
aho akurikiranwe n'inzego zibishinzwe mu gihe hategerejwe ko ashyikirizwa ubutabera kugira ngo aryozwe ibyo yakoze. Reka tubagezeho ni inkuru rero iri kuvugwa mu gihugu cy'u Burundi, aho abapolisi bateye urugo rw'umuturage bakamwambura amafaranga agera kuri miliyoni 15 z'amarundi. Abapolisi 6 b'u Burundi bateye urugo rw'umuturage w'i Bujumbura witwa Nyandwi Gerard yari ku itariki ya 1 Mata 2026, bamwambura miliyoni 15 z'amafaranga y'iki gihugu. Ni nyuma yo kumutera rero ubwoba, umuvugizi wa polisi w'u Burundi Pierre Nkurikiye yatangaje ko bamwe muri aba bapolisi bateye urugo rwa Nyandwi bambaye impuzankano y'akazi, abandi bambaye gisivili, ko bari bafite imodoka y'akazi iriho n'ibirango. Yagize ati rero umuturage yagize ati nako umuvugizi yagize ati babwira nyir'urugo ko bamubwira bati wowe ngwino tugende, barakudutumye, bamushyize mu modoka ye, baramuherekeza n'igipolisi, bamugejeje mu mujyi, bati ushakwa n'urwego rw'iperereza, uko twumvise ibintu ushinjwa birakwicisha. Nkurikiye rero yatangaje ko abapolisi babwiye umuturage ko agomba kubaha miliyoni 20 z'amarundi kugira ngo bamutorokeshe, bitaba ibyo bakamushyikiriza urwego rw'iperereza rukamwica. Yagize ati umugabo nibwo yababwiye ko nta mafaranga afite, ko byibura yababonera 500 by'amarundi, gusa baranga. Batangiye rero kumufotora bati iyi foto twamaze kuyohereza abakudutumye, ahubwo nutinda turakunyarukana. Umugabo rero yaratabaje ashaka inshuti, bakusanya amafaranga agera kuri miliyoni 15 z'amarundi, arazibahereza bahita bagenda. Umuvugizi wa polisi y'u Burundi rero isobanuye ko abapolisi bamaze kwakira aya mafaranga, babwiye Nyandwi ko bagiye kubwira abashinzwe iperereza ko bamubuze, baramurekura, hanyuma nawe asubira mu rugo. Nkurikiye yatangaje ko polisi yakoze iperereza ita muri yombi abapolisi 5 bateye urugo rwa Nyandwi, ariko undi umwe wa 6 ngo yatorotse, ariko akaba akomeje gushakishwa n'urwego rwa polisi yo mu Burundi.